Bakunzi ba Murugo 250, ndabasuhuje kandi bahaye ikaze mu nkuru y'urukundo y'umunsi wa none. Duherukana Papa Divine na Mama Divine rwahanye inkoyoyo. Ese mama, aya mabanga yabo atangiye kujya hanze ntazasenya urugo rwabo? Mw'abantu mwe, iby'umubano wa Gikundiro ndetse na Chris byo ntibirasobanuka. Reka noneho twumve iki gice cya gatandatu kiduhishiye. Mbahaye ikaze. Naraje nsanga Mama Divine na Papa Divine bari kurwana, Divine yananiwe kubakiza ahubwo akarira. Narahageze nditambika ndabakiza, maze batangira kumbwira ibyabo. Mama Divine arambwira ati: "Rata Chris, uyu mugabo ntajya anyizera namba, nsanze ndi kuvugana n'undi mugabo ahita bigira intambara." Nuko mbonye bikaze mbwira Divine ni Divine, wowe genda mu gikoni gufasha umukozi gutunganya amafunguro kandi muyateke neza. Maze mbwira Papa Divine na Mama Divine nti: "Ndabubaha cyane, mbafata nk'ababyeyi banjye, birambabaje cyane gusanga muri kurwanira imbere ya Divine, gusa nta soni mwari mufite koko? Rero mwese muri abanyamakosa pe, gusa musabane imbabazi, amakosa muyaganireho ntibizongere." Amasaha yaragiye, babiganiraho barabikemura. Nubwo mu gitondo ngiye kunywa icyayi, Mama Divine yarambwiye ati: "Twaraye tubikemuye, gusa hari akantu gatoya nshaka kukubwira." Nanjye nti: "Yego." Nuko Mama Divine atangira kumbwira ati: "Mbere y'uko menyana na Papa Divine rero, nakundanye n'umusore witwa Eric, yaje kuntera inda, arangije aranyanga, ahita ajya hanze y'igihugu. Amaze kugenda naje kubyara umwana ndamurera, aza gukura. Nyuma rero naje kubana na Papa Divine, kandi ibyo byose ntabwo Papa Divine abizi, kandi nawe namaze kumenya ko yabyaye umwana mu gasozi, none ubu nabigenza nte koko?" Ati: "Noneho igikomeye cyane Chris, ni uko papa w'umwana yamaze kumbwira ko ashaka umwana, ni ukuri nabuze uko nabigenza." Akimara kubimbwira naguye mu kantu, ndamubwira nti: "Uri umunyamakosa ni ukuri Mama Divine, ese ko utabimubwiye kare kose, ntimuba mwarabiganiriyeho mukabikemura?" Ati: "Naketse ko yanyanga bituma mbihisha cyane kugeza na n'ubu." Mbega amabanga mw'abantu mwe, uyu muryango ni ukuri urababaje. Ese mama, iby'uyu muryango bizarangira gute ko ndeba byamaze kuba agatereranzamba? Chris wese ko ibibazo bikomeje kumwiyongerana, aho biramugendekera bitera? Kugira ngo aya matsiko yose rero azashire, ntugacike izi nkuru uko tugenda tuzishyiraho. Niyo mpamvu igice cya gatandatu ngisoreje aha ngaha, mbararikiye igice cya karindwi. Kora subscribe nimba utarayikora kugira ngo ibindi bice ntibizagucike. Ndagusaba kandi gusangiza iyi nkuru abandi ikiri bugufi kugira ngo dukomeze kujyana turi benshi, ndetse utwandikire muri comment iki iyi nkuru igusigiye ndetse n'uko wumva ubutaha bizagenda. Mbashimiye ko mwaneze amatwi, ndabibutsa ko njyewe uri kubabarira iyi nkuru ndi Muhire Jean Claude. Bye, nawe ubutaha.